kubaho nawe urongera ukarabe bwa kabiri umwotsi wose urimo urakuzamuka no rwangwa uneze waneze umwotsi aga ryo wohereza no kwako nyine ndakubwira ngo ntago wigeze wiga geography wowe niyo mpamvu impamvu uramwotsi wakugenda gaho kuri no kubera iki antake geography Yes, kwa kunzi ba Kasuku Media TV, banyarwanda kazi murabizi ko tubakunda cyane. Ariko umunsi wa none turagira ngo tubereke none uburyo twotsa miki, twotsamo akabenzi right now turi ku ikarayi. Uyu munsi nako turi kuri kabyindi. Turi ku ikarayi. Turimo turotsa akabenzi. Wazanye ishaka ko bibo biragenda bishiriramo gake. Abantu benshi cyane bari basanzwe batuzi kutuntu kuduhende ariko umunsi wa none turimo turotsa akabenzi turagira ngo tubereke uburyo kotsamo akabenzi nyena ngo nyankarya ariko gusa ndimo ndagakora kugira ngo nze kuza kubatera amatsiko abantu mwese mukunda akabenzi turi ku ikarayi turi ku ikarayi abakunzi bakabenzi uyu munsi rwose turagira ngo tubibereke yuko ibintu byose wabyikorera mu rugo so ikintu cyose twatuje impamvu duhenda dukora zino content ni ukugira ngo mujye munazibona namwe mujye mugerageza kubikorera mu rugo iwanyu mutarinze kujya kure impamvu rero twebwe twakoreye akabenzi uyu munsi hano ni ukugira ngo twereke abantu bose yuko ibintu byose byashoboka nawe ushobora kwakorera akabenzi mu rugo iwawe ndetse ukaba wabasha kuza gukarya turi ku ikarayi wamipango yewe nyuma y'igihe urya ingurube wihishe oya ntago jyewe n'ingurube nishe ahubwo nagira ngo mbwire abantu yuko bishize ku karo baya manyiranga abantu bamenye yuko umuntu ashobora kubyara mwe uyu wa gatanu njya mu isaba tukaboneza ingurube waniro gatwe mwa turi ku ikarayi nuko ukuntu ibintu bameze zararo turi ku ikarayi inguru iyi wanayita benzi turi ku ikarayi uyu munsi urayiteke inguru uyu munsi ndimo nayikorera turimo kunukira biteye ubwoba wowe ntabwo ibinuka sha imbere nzi benzi nakugirana bazanira kunya ahubwo ngenda nshyiramo gake Ima uzima dushyiramo umunyu se Patrick dushyiramo umunyu kugira ngo baje kwakangura amavuta Nibo nigira mu isaba tuneka ingurube sha Turi ku ikarayi Ingurube niyo nyama ngo itarahawe umugisha Ngo bayohereje mu nyanja zose zishira Ako buri ingurube nayo ahantu ibera mbi buriya wibeshya ukayipfubya gato Urarwara iminsi kandi bro uragenda ukibera Uragenda ukibera uzi ikintu kikuvura Bese washyize amavuta Oya ntabwo ushyira amavuta kuko iyo nyiri ubwayo ibyara amavuta Kano no ikiza kiza n'izindi zose Nawe wabironzemo Ikiza cy'iyingiyi nibyo turaziyororera Nangu zingizi ni zoro Nangu jiyo wiyoro Ibiru ya kwa tutunu Ibiru ya kwa tutunu duche changa se Jara kunani Jara kunani Jani ujito kuza ni Zingizi na zo Ni ivuta muna wajia enda shira mo Ma inga data data we Kumna ago we Biba bifa mugiza Biga na mugundi Amai Lewe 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 Bera waragiye zitekaho. Yewe, roma njye nakuriye ku magaze n'ubundi. Kuri gaze se kera zabagaho. Oya ngeze ku ndo wejo bundi, cyangwa ndi mukuru. Wagiye gatuzisanga. Ndagose hepo ko mpa nka data. Oya magiye. Ko dawo se bicuzi bakirimo hasa. Oya, iriya ni ivuta. Uburaje uwige kwirisha iki? Iyi no yo ngurube. Nakwiro benze. Barayirisha ntabwo ngiye ngerege benze. Roma ngiye buramutura bivuze gutyo ku munsi giti bahita abana. Bahita abana. Bahita ba umuhungu wawe kejo nageze hano ikibazo cyabaje mu bintu ikibazo cyo umuhungu ahita atura ikibazo ntuzi ukuntu batuye bamwe abantu barya ingurube n'ibanduzi abantu barya ingurube umuntu bita danivumba ashobora kuba yarwumva na mico the best wewe ntabwo ubona ko ayirya nyine wewe ubibona hari abantu rega wabaye bruce mero de ntabwo arya ingurube bruce mero de yabicitseho yarayirya garayireka ahure n'umukiyasigaye iri rifu Oya na nod
Mama no mora kaguhindura ubuzima ingurube burya no burushye ariko no kuvuga ngo nawo rongira ukarabe bwa kabiri umwotsi wose urimo urakuzamuka no rwangwa wuneze waneze umwotsi aga ari giwohereza no kuvuga ko nyine ndakubwira ngo ntago wigeze wiga geography wowe niyo mpamvu impamvu uramwotsi wakugendaga kuri no kubera iki no attaque geography umuntu abikurimo Mururim. Mururim ariko buriya ino bore bikeneye umuriro mwinshi genda gake. Asiga ni bivuta birepfo mwana. Ira niyo bita ibivuta. Nezo cyamye itunguru cyamye cyamye. Hano ndaza kugushyamo icyo bita igitunguru. We icaraga. We icaraho ngaho gusa urikumva? Urayirisha ivugira ubusa. Urayirisha iki? Ino ngurube? Eh. Barayirisha ibirayi. Ni nama mu bayise ndyo heja ibirayi. Barayirisha. Hano abahungu bayirisha ibirayi. No kuba ngo ukuntu ino bimeze. Eh. Amaye. Nuko nyigeza muko ibikeneye ikintu bita umuriro mwinshi cyane ano muri ngurube ko mwagowe bro uzi ko no rwa bivuta biri hasi ari kumwe bisa no ka butura nambaye kameze nka mama umuriro urimo ragutwika bikomeye cyane imana ikora ngabona umuntu umwotsi uri guhita winjira mu hafi yose ibya ryangeraza kuza guhumura umwotsi ariko ara bangwa dashaka kurya ingurube bande aya barahari benshi urya umuntu wangu wanjye mugisha bene na mumanzi wa mbere mu Rwanda ujya mwayakurira ingurube uzi ko buriya umuntu unakunda ingurube cyane muri iki gihugu sibyo umuntu bita the ben niwe muhanzi wa mbere kwisi mwara yisangiye ko mbiza ari umushuti wawe nge ntabwo nyirya ariko uriya muhungu nzi ko ayikunda kuko n'undi muntu mukubwire umuntu bita TMC mujyanama Claude ngo ni engineer mujyanama Claude engineer mujyanama Claude nawe ayikunda kubi mwaza ni umunyu sha ubona akagenda ashyiramo sha ikagenda rikamuka sha abantu bose irimo atarya ingurube abantu bose irimo atarya ingurube mu banyarwanda se ndutayiri n'abandi bita abasilamu ko mbona abasiga bazikacanga mwanditse umusilamu urya ingurube ndide umusilamu ra ni mwanditse mu banyarwanda abanyarwanda nta musilamu kaho kamabara asaga asilamu ariko oya Ago sakene soro mungu wa Yesu musilamu. Oya. Musilamu dasilamu yabanza. Eh? Musilamu dasilamu. Yeri soro sana gasilamu. Ntabyo mvuze guko. Ariko sana mugiye kure yago nabyo. Sana bivuga kama wayumbi. Aho uje nibajije wayibonye ute. No singira abashuti banje bagendana. Eh. Bamwita Norbel. Bari ko yitwa. Yeri soro. Eh, kari soro. Eka. Amwita Norbel buri. Ese kenisore yamyaresha kuriye cyangwa byaje kubera wewe ndwara. Ari mutoya kenisore cyakuru. Byaje kubera indwara. Ari mutoya cyakuru. Ara 17 se nago ndiko. Ari iyo bugufi buza bara kwera uri mal nuri. Aho njya ngo wariye nabi. Njya ngo ramusumba kenisore. Ega we uzamubaze. Iyo duhuye buri munsi ndamubundikira gutya. Nago amusumba. Ndamubundikira. Muraka kizamo ni mwenshi. Urabishiririza. Uyu muriro oya nago byashaje. Ari gikarayi cyawe nacyo nasuka kiba gifite agenda nagati. Gikarayi n'iki gikoko ni gikoko. Ku Rwanda rero reba ukuntu n'umwotsi. Ura n'umwotsi bisanzwe ariko gikarayi ni gikoko genda gacye. Genda gacye. Ibintu birabishye sinakubeshye. Zari n'uzo sha. Mwazanye n'umunyu sha. Nasoza mata sujamo. Ntabwo ijyamo none ahanga birabanza kwanza bigafata ikintu bita iki? Umuriro. Ikintu bita umuriro bro. Eh hano ubundi bica ku bufindo. Ah mwana wa muriro ngo unyerekeje wa mwana. Oya. Ayibonye nta ningurube ku munsi wo gusa ariko kwijuma mwana oya eh se bijuma eh ni kwa gatano kwa gatano si bijuma aga ko gakanje kariye we kwa gatano si bijuma kwa gatano eh munsi kwa gatano eh ubwo umusilamu wa mbere yatangiye oya ahubwo nungu bamaze gutora zana eh ubagiye nko kuri azana ya kane ngiraga umuhungu wanjye bita Bruce Berodi ntavuze ngo nabatoresha zana eh aririmba ibishego biteye ubwo maze roya kandi umva nyine abafasha gusenga abafasha gusenga tubatoza zana eh akabatoza eh aga bidini mbo yitwa sinya nkonda ku uzi ko nabaririmba se ngo banzu meye ku mwana ataririmba niba taribu bizi sa urusa mukome biri dipo sinana Aha tumwana niba yizanye ukaburishwa ku myaka yuju ntagiye kuzita sha eh ubwo zije kwitoragura oya nawe nitoragura ko gishizemo sha biramba baje aho kabyara we ariko ago bate sengwe bingahe asemwe mali fatara nyo mwana ibintu byinda yawe nini yo kujumwa we nyine no kuvuga ngo ino nyama ndimo ndakaranga hano sujo eh ndo sanga banza ni aga kuka mwana ibihagaze note ya 12 none se bamaga fanta nange mwana bukiriye mu munyu shira muri ngari umunyu cyose
Shamuri ngani? Patrick. Shamuri ngani? Wani mucha kuna nani? Nani? Ose mwavi jamga. Asa anume cha chana kafanta mwa. Ni mucha. Cha chana jikumia kufanta. Ichi. Biya biya na biya. Ariko nyine birangiye uvuze ngo ngwajya ngo nyumva idahi kandi bavuga ko tayirike oya urakumva gasose eh nuri nyama ari kisose uragerageza eh uyicho urakumva gasose niba ngo rebona umutanwa amata ngo ariko amwe cyane ubyo bintu bibaho ako mwotsose umzamukemo wallahi asi mwana wanze ni agapayine pa umwana je niba tanagura ndigure umbose Wazire ya kapaine pali ya kuli butika. Jee, ya liku jenu na agaribu jenu kujungwa we njini. Oya majira go. Weninda nini? Oya majira go. Mwane ka kumungo otsi wa njizu kango ifanta we njini mga. No, nima mungo otsi ni izuba bro. Eh? Mungo otsi izuba. Nini siku ukaulima kumungo ifanta we njini mga. Umusu, wajuka nana agapanta. Nimi na njisu, agapaine poka konju. Urumu ujobi humura mo. Eh. Nimi na njisu ifitas. Zewe kani mungani gatana. Babonye amazi amaze gushiramo amavuta sasari yatangiye kugenda amavuta ahubwo ajya none n'ico ririmo kumana yihorere aya na amavuta iyi wanaita amafuta ya ngurube akaba bajya byumuka mwana eh bajya byumuka gakegaye nubwo ngo hari umuriro washizemo naharanga eh urumva hano ubundi uragira ngo kubitamo ikintu bita umuriro samwe washaka 05 04 58 75 0 75 sizanje Eh kapade poka konje None iyo nimero mba babwiye nyamuneka urumva ngiye kwikoramo Jaden nagaguriye nayo bakurimo urumva iyo nimero iba no kurimo ntabwo nitwa itoteri na buryo mureba amazi nari kurimo ntabwo nimero ngira byumuka mwana cyukarana bari jingurwe mwaragoye lai bro mwotsi urahaga uteye ubwoba abantu mu ryingurwe mwaragoye sinakubeshe nabande nawe urimo genda gake eh Ihene ariko ngo irimo irakosha wayivuyeho. Oya. Ihene ntago wayicika. Ihene ngurube. Ingurube si birose cyo si bibiri. Oya. Ihene zo kubura kwigeza kuri 80. Ihene si ngurube cyo si bibiri. Eh? Ingurube cyo si bibiri. Uzaba se. Ah, ko cyo ni bibiri. Bitatu. Cyo kigurube. Eh. Cyo kigurube tuba turagira 8. Ara karaka kasiga. Eh. Cyo ni bibiri. Itetse ni bitatu. Oya. Niyo mpamvu wagiye mu byamake. Igitetse ni bitatu. Eh. Usiye ngurube yabiwe. Ngiye ama inga da. Abantu bose nzo bahita bimukira aho kujya wirira. Ni ba rwose. So sendu gayirirwa. Tachana sochi zisichijelewa mwa. Zatani kujenazi hindu ni barasha. Halo.